Mungu ni Mungu tu. God is only God. Imana ni imwe gusa. Kuna Mungu wa mbinguni ambaye ndiye aliumba viumbe vyote tunavyoona. Huyo ndiye tunayepaswa kumwabudu. Bwana Mungu asifiwe. Umuhanuzi Eliya ahamagaye abahanuzi bose b'ikigirwamana Bali. Umuhanuzi Eliya yahamagaye abahanuzi bose b'ikigirwamana Bali. Intego ya Eliya yari iyo kugaragaza Imana y'ukuri yariyo hagati y'ikigirwamana Bali n'Imana yo mu ijuru. Eliya, Eliya abwira abantu ati: "Nimunyegere." Fata amabuye 12, tangira kubaka igicaniro, Akaweka kuni juu yake, ashyiraho inkwi hejuru, akaweka sadaka juu yake, ashyiraho igitambo, akachimba mfereji, acukura umuferegi, akawaambia watu, mwageni maji. Abwira abantu ngo buzuzeho amazi inshuro enye. Wakamwaga maji mara ya kwanza, Buzuzeho amazi ubwa mbere, wakamwaga maji mara ya pili, buzuzeho amazi ubwa kabiri, wakamwaga maji mara ya tatu. Buzuzeho amazi ubwa gatatu. Eliya Akaanza kumwita Mungu, tangira kwambaza Imana, Imana yo mu ijuru, avuga ati: "Wowe Mana, wowe Mana yanjye, Mana yo mu ijuru, uyu munsi bimenyekane kubaho. Mana yanjye, Mana yanjye, Mana yo mu ijuru, uyu munsi wigaragaze kubaho." Umuriro uramanuka, kongora cya gitambo, kongora za nkwi, kongora ya mabuye, kongora ya mazi. Abantu bararamya bavuga bati: "Iyi niyo Mana y'ukuri kwiriwe kuramya, niyo Mana ndi kuririmba, Imana ya Eliya." Oh, oh Mana, Imana ni imwe gusa. Imana Data izahora ari Imana imwe gusa. Imana yo mu ijuru shuti, Imana ni Imana imwe gusa. Imana ya Eliya izahora ari Imana imwe gusa mu buzima bwawe, mama wanjye. Imana ni imwe gusa aho ujya hose, papa wanjye. Imana izahora ari Imana imwe gusa. Imana ni Imana imwe gusa. Imana izahora ari Imana imwe gusa. Na wewe ndugu yangu, Nawe mwene data ushobora kunyumva, ushobora kuba undeba, unaona nini? Ese ni iki ubona imbere yawe? Unaona nini? Ese ni iki ubona imbere yawe? Pengine unaona Bishoboka yuko waba ubona ibigeragezo, ariko ntabwo uzi icyo uzakora. Wowe wegera Imana yonyine gusa. Pengine unaona Bishoboka yuko waba ubona indwara, ntabwo uzi igihe uzakirira. Wowe wegera Imana yonyine gusa. Bishoboka yuko waba urwana intambara ikomeye, ntabwo uzi uburyo uzatsinda. Wowe wegera Imana yonyine gusa. Pengine unaona Bishoboka yuko waba ubabazwa, ntabwo uzi uburyo uzatsinda ibyo bigeragezo. Wowe wegera Imana yonyine gusa. Pengine ni jaribu katika ndoa. Ushobora kuba ufite ibibazo bijyanye n'ubukwe, ntabwo uzi uburyo uzabivamo. Wowe wegera Imana yonyine gusa. Hakuna linaloshindikana kwake, Nta kinanira Imana rwose. Hakuna linaloshindikana kwake, Nta kinanira Imana. Hakuna linaloshindikana kwake Mungu, Nta kinanira Imana rwose. Hakuna linaloshindikana kwake. Nta kinanira Imana. Aliyemshindia Eliya Imana yaneshereje Eliya hagati y'abahanuzi b'ikigirwamana Bali, nawe izakuneshereza. O Mana, Imana ni Imana imwe gusa. Imana Data izahora ari Imana imwe gusa. Imana yo mu ijuru nshuti, Imana ni Imana imwe gusa. Imana ya Eliya izahora ari Imana imwe gusa mu buzima bwawe, mama wanjye. Habaho Imana imwe gusa aho ujya hose, papa wanjye. Imana izahora ari Imana imwe gusa. Imana ni Imana imwe gusa. Imana izahora ari Imana imwe gusa. Wanadamu wamekusemea maneno kwamba hautaweza. Abantu bashobora kuba bakubuzeho amagambo bavuga yuko utazatsinda ikigeragezo cyawe. Abantu bashobora kuba bakubuzeho amagambo bavuga ko utazatsinda intambara urwana. Nyamara inzira z'Imana ntabwo arizo z'abantu. Inzira z'Imana ntabwo arizo z'abantu. Imigambi y'Imana ntabwo ariyo y'abantu. Ubwenge bw'Imana ntabwo ari bwo bw'abantu. Amagambo y'Imana ntabwo ariyo y'abantu. Ibitekerezo by'Imana ntabwo ari byo by'abantu. Umurimo w'Imana ntabwo ari wo w'abantu. Ijwi ry'Imana ntabwo ari ryo ry'abantu. Imana yaneshereje Eliya hagati y'abahanuzi b'ikigirwamana Bali, nawe izakuneshereza. O Mana, habaho Imana imwe gusa. Mana Data izahora ari Imana imwe gusa. Mana yo mu ijuru nshuti, Imana ni Imana imwe gusa. Imana ya Eliya izahora ari Imana imwe gusa mu buzima bwawe, mama wanjye. Imana ni Imana imwe gusa aho ujya hose, papa wanjye. Imana izahora ari Imana imwe gusa. Habaho Imana imwe gusa. Imana izahora ari Imana imwe gusa.